Ugize gutya rero uhura n'umuntu witwa Ndimbati n'ubundi reka mvuge ngo ni papa abana bawe murahura rwose induru ziravuga byabaye ibicika byahahiye abantu muri comment ati uyu mukobwa ati biragaragara ko ashaka ko bamutera izindi nda ubundi comment 90% niza kuvuga ati izindi yindi ndiraje wabibonye Asubundi ko bari kuntega inda barabona nzabikumbura ahubwo basinze buraka ahubwo njya mbona nta n'ubugoma agira bugira ko yanakwica ko yanguye wirirwa umuzengereza siko ntangiye kubona ko nta bugoma agira ariko mama kubwira ariko agira ubugoma muri bakene bo kuvuga terega nawe rishyano ndakuzi mwana wanje navuga diye ntabwo najya kumusaba imbabazi rwose siwe katazinsaba nta makosa mfite Naze nawe nimba atekereza ko wamusaba imbabazi ko wamuhemukiye nawe ukabitekereza bizagenda gute Genda umusaba imbabazi Ikindi nimba inyihari ibyo wagiye uvuga bitari ibyo nge simbizi nabikiri ibyo wabwiye nabyo bizabimubwize kuri nyine uvuga ko ibintu byagenze umusaba imbabazi Ubundi ko wamagusaba imbabazi mu bisanzwe amakosa yawe yemera gundi byagenze gute Nyine ntago twavuganye arigendera Ku munsi wa kabiri Indishuro ya kabiri namubwo twahuriye muri Egisipo. Muri Egisipo zingiye gutaha. Gusa amagambo yambwiye. Ngiye gutaha n'abana. Nta gahunda mufitanye? Ya, niyo yari yambwiye nzana abana. Uzana abana batemberezi. Abishyure bakine nyine. Ndabajyana. Ngiye gutaha nyibwiriye nabi. Ariko hari ikintu nyine nanjye nari musabye. Icyo gihe byari danje nyine ubuzima ruku nari mbimubwiye ahita bwa ati Firidawusi we tubone ninjye wakwikururiye turi mu bantu mbona nkabona nk'ukuzimu kuje ku isi ibaza umuntu ukubwiye nk'icyo kintu ugumva mwahuza arabanza narambwiye nicaye ku gasima gutya ku gasima namubwiye wakicaye se ko numva uri kuvuga cyane kugiye ngo nicara unicarana nawe arahagarara aransomera arangije aragenda natashye ndi nagiye ndi kurira maze kugera imbere ahita avuga ngo muhagarare ngo mbahere ifuti ngo iwo yagutica abana yo ahita duhari ifuti kurira ntiyakugurira ako kenda ntawo ntiyakugurira agakweto nyine uko nari meze ndi umukobwa niko nkimeze nako siko nkimeze kuko umwambaro nambaraga waragiye unsazira urwo rukweto nambaraga rwansazije singira kenda nakwambura nk'umubyeyi warakuze ufata inshingano ibyo byose ni ibintu bishyira umutima mubi mu muntu firi kubigezeho ukarira oya mba mbyibutse nuko nyine nk'uwo muntu niwe mbashaka gusubiza ko nyine abavuze ngo unamwifuje ibirenze ni ibiki nabyo urumva byose nabitekerezaho nare ubuzima ndi kubamo bunkomereye kandi nawe wenda arareba afite byinshi ariko ibyo byinshi nge ntabwo bindeba nge ndarebana n'ibyanjye nako ibyo byinshi bye se afite umugore yigaramufite ako umugore se ari minja agira byibuze uranezerewe ntabonye rwose mwaho yurase kuri ishima ewana rwose noneho ewa ikose nabonye ari umunezero gusa none se byose ibintu byibuze byo gushima Imana niba uyu munsi ndoye kera narakana ari umwana nanjye ntarisobanukirwa naramenya n'ubwe nkibyana n'abari abana pe wumve ngo barariraga nkarira ntazi n'igisubizo ariko bakakanye mpura sinjya ndira imbere y'abana mu gihe nabateruraga bari kura nanjye ndi kurira ariko ubu ngubu ibintu n'ubwo byabaye nyine bikababaza abantu nanjye bikambaza imiryango abantu byari abababaje aha rwanditse ariko Ndimbati agira comment 366 kuri Ndimbati TV kuri Philosophy ufite zingahe ubanza ari nka desa uzi ko mumeze neza kumeze neza kuri comment yaho ari ikintu cyanshimishije naga abantu bashyizeho ibintu bibi cyane uyu munsi ntibagututse ntago bantutse n'uwantutse n'ubundi ubwo yaba ari urwanga asanganwa hari uwanditse ngo ababona ko Firidawusi agikunda Ndimbati mushyireho like rwose mu maso ye urabona byamurenze yabuze n'ahakwirwa cyangwa se ahareba mbega umukobwa uru ni urukundo nakwambiye ab'inshuti byonye tub'inshuti abepa umubyeyi abe papa w'abana ariko abe n'inshuti yanjye ewe urifuza ko abana inshuti yawe Ntabwo inshuti yanjye se. Hapo churi mana. Ese ubundi ikindi cyaba gihari uretse kuba inshuti ni igiki.
Hanyuma Firi, hari ikindi kibazo cya nyuma nanasorizaho, hari byinshi nabonye abantu babaye nka bibaza ku bigano wagiye ukora, uvuga ko wenda bagushutse kugira umugambanire unabyicuza. Ubundi tuzi neza ko ari we wihamagariye umunyamakuru usaba ikiganiro. None tukibaza se uwo munyamakuru yagushuka ate? Kandi ari wowe wamwihamagariye ikiganiro gishaka, tuzi neza ko atari we waguhamagaye Firi. None umuntu agushuka ate kandi ari wamushatse? Uzi se kwa yavuga nta kuntu mutabipanze. Nawanjye urumva umuntu ugiye uri no kunesha umutwe mwangorera abana kanashite nka kaya cyane ambwiye ngo nsebye sabe. Urumva n'ubusanzwe sinari kumuvuga neza. Ese urajya ngo nongere muvugire neza? Ni uko n'ubwo buryo abimbwiye amva ati sobanura. Ibyawe nasabye byagenze gute? Mwabipanze gute? Kosabe ni umunyamakuru yakusanze iwawe. Ubundi abatumirwa basabe bamusanga kuri Galaxy yakusanze no mu rugo mana. Utuntu twinshi. Nuko umuntu arenzaho byose akabatashyira kuri kamera. Ntabwo ari ngombwa ngo ibintu byose. Ntabwo ari ngombwa. Ubivuga ariko ushaka kuvugamo duke. Aho kari uko mba ntanavuze ibintu byose ubyashe. Oya ntukabivuge byose. Impamvu utanabivuga byose ni uko aba harajemo na leta. Ariko yaba ari ibintu byari impanda gusa. Ngo nyine kuriya yabivuze. Ariko nyine nakumva ukuntu nyine ntekereje ku magambo yambwiye ngo abana ngo ntabashaka. Nabitewe n'abati uyu nguwe ni wawundi ushobora no. Inde wakubwira ko adashaka abana? Uwo mugabo, uwo muhungu. Uwo mufiyanse wawe yakubwira ko adashaka abana? Ese wajya gutembera Kayonza ukicwa n'isari cyangwa ukagenda wikandagira kubera kutamenya aho warara? Reka nkubwire ngo igisubizo ni M Lodge. Wadusanga hano Rukara ahazwi nko ku kimodoka. Tubafitiye alimentation nziza irimo ibyo kurya n'ibyo kunywa by'ubwoko bwose. Si ibyo gusa kandi kuko ku bashoferi n'abagenzi batugana twabashyiriyeho promotion. Saba umushoferi ugutwaye ahagarara iminota mike, tuguhe impamba y'urugendo rwawe unisobanuye n'umubiri cyane ko tubafitiye n'ubwiherero. Tubafitiye kandi amacumbi meza cyane aho usanga amafu aturuka ku kiyaga cya Muhazi ndetse n'inzu y'umuryango aho wasohokanamo n'abawe mukaruhuka. Ngwino wirebere ibyiza biri muri M Lodge hano ku kimodoka, nzi neza ko uzatahana akanyamuneza. Udukeneye waduhamagara kuri 0788 35 10 42, nzi neza ko uzagenda unyuzwe na serivisi yaho kandi uzanshimira. Nta handi ibi byose wabisangane muri M Lodge. Bakunzi ba Gasaro TV na Firdausi Official, turabasuje aho muri hose mu mpande zose z'isi. Turabakunda cyane. Umunsi twakiriye umutumirwa akaba yitwa Firdausi, baramuzi ni icyamamare. Ndabeshe naririmbye yeze. Umeze ute? Meze neza. Ntabwo uri icyamamare se? Ndashaka kuririmba indirimbo kugira ngo mbe icyamamare. Ego tangira twumve ko uzabishobora. Oya, ntago nabishobora ahangaha. Umeze neza? Urakomeye? Ko witonze cyane, byagenze bite? Mora nitonze. Uhora witonze? Ariko abantu bazi ngo kuri umu ntugira amahane. Nyine niko baba babibonye se ko biterwa n'ukuntu bakubonye. Ako kera wagiraga amahane. Nge twahuye mu bihe wari ufite amahane mabi cyane. Shafiri, reka tumwe n'umuceri. Twahuye ugira amahane we. Ariko disi, niba ari ukuri kugenda ukura, byaragabanutse, nta mahane Firi akigira. Oya, ntayo. Ni ukuri pe. Ahubwo kiriya gihe. Yegereze mikro. Kiriya gihe twabonanye. Nawe mfite stress pe, abanyamakuru bamvanga mu mutwe, bampamagara, bamvangira, bamwambwira, undambwira. Mbese nyine bakanshyushya. Bigira ubwo numva ko abanyamakuru ahubwo nta kizabanshaka, baba bari kungambanira gusa. Yego. Baba bari kundoha nyine. Uko nini nimba duhuye umunsi wamara gukora ikiganiro kandi ubwo wambwiye wenda nibyo ndi buvuge uhise unta kandi ubwo ibyo navuze ninjye babivuze sinawe ubwo ikibazo gisigara kuri njyewe. Byari byarandakaje nyine ku buryo niyo numva udashaka gukora ibyo nshaka ubwo njyewe. Ase Firi, hari ikintu uvuga abantu batajya bemera. Ni gute ko umuntu yakubwira ngo uvuge ibi kandi uzi ko ibyo ndiye kukubwira ari kukubeshya? Njye ntabwo nyambyemera ko hari umunyamakuru wabwira umuntu ngo uvuge ibi ngibi. Sinaba yaguhaye amafaranga. Yego. Umuntu akubwira ngo ufite amafaranga ukore gutya warangiza ubwo wabyanga. Ewe, akagutegeka ibyo uvuga. Ariko sha mbanza warabonaga menshi. Yabaga ari menshi. Sha nimba ari ibyo wabonaga menshi pe. Umushahara umuntu ahembwa nk'ukwezi kumwe. Rahira ni ukuri. Mwisahima. Ubundi ukavuga. Nimba ari umuntu ukorera Sengani. Singanuka yarya iminota ugafata mu minota 30
cyangwa 40 umva nta ubwa amafaranga urumva wayirengera shawa bagufita amafaranga pe kakumva kanoneho umuntu nako wenda nuwo ntanahandi hantu uvuga wayakura nuwakaguha ubwo bufasha urabiza hari suzi niba zahava ryari cyangwa zanahava ubwo bivuze ngo nawe ubwo nyine nibwo buryo bwo kugira ngo ubeho n'abana yego nako niko ndi kuvuga kubana inka atari njye ubwo buryo bwo kujya mbeho n'abana ariko nagaruko bambwiraga ngo uvuge ibintu bashaka ahubwo bakurikizaga nyine ibyo navuze akavuga ati noneho uvuze ushyizemo nk'aka kantu byarushaho kuryoha kabo dukoreye umuti hari n'ukuntu rwose mwa mwamaze gukora ikiganiro cyanarangye ahubwo afiri komeza wicara umwereke noneho uvuga gurutya kugyanwa inze kugashyira imbere muri ite murabeshye ubwo rero nta n'iko se naga ntsende kubitekerezaho natangiye kumenya ibyo ndimo neza ariko maze kugura telefone ego kuko ntabwo najyaga menya ngo kuri YouTube bimeze bite ekiragi nta smartphone ari ufite najya nabikoze nta telefone ngira nayo ibonye nyuma iyo wabonaga komenti z'abantu bakenshi bagutuka firi byarambabaje wabyakiraga gute rero abana ati ni cyo gitutsi bagutukaga kikakubabaza cyane bamwe nk'uvuga ngo wamwicanye we wagikiwe wenda iby'indaya byo ntari ibi n'ubundi umuntu arabituka aya ntari ibi biriya byo nta birenze umuntu aho no mu buzima busanzwe umuntu murahora akagutuka ngo wandayawe yego cyangwa wanaserera n'abaturanyi mukabyitana ibaze urumva ahubwo mva ngo wakagume wagakubwiye ko akagome ka kicanye kicyo mu ewa ni ibintu nk'ibyo ukumva nyine bari kuvuga ubugome burenze kandi utiyiziho nyine mva birambabaje muri make umuntu akwisindaya uba wumva nta kibazo ufite nta kibazo udasanzwe pre special kabisa nyine umuntu wabinyise bikambabaza n'indimba ati yo abandi bo nta kibazo kuko n'ubundi ibyo ni ibintu bisanzwe ku muntu nimba yumva kurakariye gufitiye umujinya turi yagutuka ibintu ashaka nk'uko kimwe nanye ndake nagutuka ibyo nshaka ahubwo umuntu wambabaje n'indimba ati niwe wamyise indaya nyine biriya si byarangiye se ubuntu umeze neza ubwo nyine nyuma naro twaranabiganiro uraryoshye rwose umeze neza nyine byararangiye kandi uko ugenda ukora niko ugenda unasobanukirwa ndavuga ati ubundi se kunyita indaya wabayiretse amakuru yaba twins ubwo ni impanga twini bameze neza buri mama na longo uzi ko banyita ahubwo mama yera kandi ari babiri jya numva ngo umupapa ni salongo ngo umumama wabyaye impanga amwita na longo nanjye ni abantu babimbye ntabwo nari mbese nagiye ariko urabyumvishe bameze neza ariko abana nta kibazo utunyeshuri nyine twarakoze ndabya mbaho n'abapostins hanyuma firi ugize gutya rero uhura n'umuntu witwa Ndimbati n'ubundi reka mvuge ngo ni papa w'abana bawe murahura rwose induru ziravuga byabaye ibicika Ahiye abantu muri comment ati uyu mukobwa ati biragaragara ko ashaka ko bamutera izindi nda ubundi comment 90% kwijana niza kuvuga ati izindi yindi ndiraje wabibonye asubundi ko bari kuntega inda barabona nzabikumbura ahubwo bayse kandi bwabanza ngo ariho ibintu umuntu yaciyemo n'izisanda cyari kuvunika ndacyari mu mvune zo kubyara ibintu ntanatekereje ngiye nsaba n'imana kutazamo kongera kubyara oya ntugasabe nabi gutyo mfite abana babiri rega urabafite ariko hari igihe kandi nta muntu urinda usaza afite n'umwana oya ariko igihe kizagera urongorwe wongera ubyare kubera icyo kwifuza kutazabyara firi hari abantu benshi bifuza urubyaro barubuze nukajye bifuza gutyo rero ubwo nkabwira Imana ati Imana tureke none ntagukeneye umugabo biracyagoranye by'umugabo biracyagoranye kubera nuko ari kuvuga ngo abantu bamfata nk'umugome urarinde mugabo wakwikururiza umuntu nkanjye kubera iki yavuga ati oya hari uwo mwahura mukaganira mugahuza nese abantu bose bafata umuntu kimwe hari n'igihe abantu nyine bagira hari n'igihe siko hari igihe twigeze kugira ibibazo n'abantu bo mu gipangu hari akabazo nyine kavutse noneho ariko hari umuntu wabiteye nanjye babinzanamo uno barangije baravuga ngo dusabane imbabazi ndavuga ati nge wa mugore nkagusaba imbabazi hejuru y'amafuti yawe ngo tumusabane imbabazi uzi umuntu umwe ukuntu ahise avuga nk'umuturanyi
ako ngimbabazi ngatagire wo wabyaje ngo cyega ko yazi gusaba kandi twasekaga turi inshuti ariko kagaruka kagaruka umbere kwatsetse ariko biranababaje nahise mureba ahisa ninjira mu nzu aho bitababaje se yinjira mu nzu agenda atajya kuryama ayiwe ariko birababaje ibuze umuntu mwigwaga mwicaye museka muganira musangira imbabazi atagire wo babyaje cyeka ko yazi gusaba Hanyuma se Firi kuba ndimbati yava muri gereza navuga nibwo mwari mwicaye mu buraganira nubundi wa mugani hari gikuru ko ari papa abana bawe nta nakimwe nta niba mvuga mugani yo kugira ngo uyu munsi umuntu mwabyaranye mugirane ibibazo bishobora kuba bitari inzira yindi y'urukundo ariko inzira yo kuba abana bagira uburenganzira kwa papa wabo numva ari uburenganzira bwabo sibyo oya nundi kuba wabana n'umuntu mu mahoro umwabyaranye ntabwo bivuze ko ari uko mbikururukururu cyangwa kongera gukora nk'ibyabaye ari none ko ari kugushinja ngagiye kugutera izindi nda abo wabasubiza iki imitekerereze yabo none nk'abantu bari gukurikira ikiganiro baba female abagabo babateye inda babafasha bivuze yuko babafasha ari uko mwaryamanye oya ntabwo ari ngombwa kandi ntabwo babikora urabyarana n'umuntu umwana mukamurerana agakura mukirinda gusubira mu byabo kuko nubundi bishobora kuba byarabayeho bitunguranye n'atari ibintu mwateguye rero mu gihe bibayeho gutyo bivuze ngo mwirinda kubisubiramo ntabwo uri umuntu mwakunanye ntabwo ari umuntu ushaka kugira umugore wa kabiri nawe ubuzima burakomeza uko ubuzima bwe bukomeza afite urugo afite umugore basezeranye ntabwo ari ukuvuga ngo babanye gutyo gusa wenda ngo nanjye ngo tubane gutyo gusa afite umugore w'isezerano bivuze ngo nanjye cyazagira nkagira wanjye rero ibyo ngibyo nibyo ngomba kubaka ubuzima bwanjye ntamurebeyeho icyo duhuriraho n'iki ni abana yego nicyo nakubazaga ni cyo kintu cyatumye wicara noneho ugatekereza ukavuga uti noneho bigeze reka ibi bintu mbishyire ku mugaragaro ndambiwe gukomeza kubaho mfitanye ibibazo na papa w'umwana wanjye w'abana banjye cyane ko nkomeza ngenda nukwa aho nyuze hose banuka ngo ndi umugome nafungishije umuntu twabyaranye ni cyo kintu cyagusunikiye rero kuba uyu munsi wavuga ati reka njyewe noneho nerure mbwize ndimbati ukuri biciyo byagaciye kuko impamvu nyikubajije nabonye amakomantere kuri cano yawe benshi bavuga ngo bigaragare yuko ngo bishoboke yuko yakubwiye ko ugomba gusaba imbabazi kugira ngo ube wafashwa ngira ngo wagiye uzisoma narazibonye yego ngiye ikintu cyatumye nsaba imbabazi rero hari mu mutima wanjye nyine numvaga ngiye ntatekanye kandi sinkunda kubaho numva nyine hari umuntu ntameranye nawe neza kandi akajya mbangamira rimwe na rimwe rigiye narotaga nabi ubundi nkarota twaniyunze kandi akenshi narotaga twiyunze nkabona ibintu nyine biri kugenda neza nabyuka nkasanga nabirota wageze nawe umurotaga mwari oya iyo hari ikintu ubundi kiri mu mutima wawe akenshi regura kirota yego ngiye nkangiye ibintu ndi kubitekerezaho cyane ndi kubyibazo biri kumbangamira ndanabirota noneho nkagira na mama wanjye wahoraga nyine ubimbwira akambwiye se Firi nimba wumva ufite amakosa ari ubutumwa wagucira urubanza wasasabye muri ya mugabo imbabazi nkabaye se ninjye ufite amakosa njyenyine avuga ati abantu twese tugira amakosa igihe ufitanye ikibazo n'umuntu ntabwo ari nubwo ari wowe waba wagiteye ako ntabwo ari wowe wenyine uba ufite ikosa nawe muri bya bibazo byaje agibagiramo amakosa ariko iyo hatabayemo umwe aca bugufi ngasaba undi mbabazi ntago n'ubundi biri bizakunda muzahora mushwana muzahora muhanganye muzahora muserera tisingira telefone yo kongera numva ibintu bambwira noneho muri iriya minsi nyine najyaga no kumurega amaranganirije byatari abarambwira ati numvishe ibintu byabaye ubundi uri mu biki abarembo bakunaniye ndakenye ndabizi nibaze uko wakuze ukagira uva mu rugo ukajya kwishakishiriza nto bazakura wabanze nuko ngo wigutesha mu mutwe n'umuntu uriya muntu wundi anakurenzeho uraka ahubwo njya mbona nta n'ubugome agira bugira ko yanakwicaho kugira ngo ujye wirirwa umuzengereza si ko ntangiye kubona ko nta bugome agira ariko mama akubwira agira ubugome muri bake niba kuvuga terega nawe uri ishyano ndakuzi mwana wanjye navuga diye ntabwo najya kumusaba imbabazi rwose dusohoye ko atazinsaba nta makosa mfite nawe nimba atekereza ko wamusaba imbabazi ko wamuhemukiye nawe ukabitekereza bizagenda gute genda umusaba imbabazi ikindi nimba hari ibyo wagiye uvuga bitari byo njye simbizi nakiriye ibyo wabwiye
nabyo bizabimubwize ukuri nyine uvuga ko ibintu byagenze musaba imbabazi ubundi ko wamagusa imbabazi mu bisanzwe amakosa yawe yemeraga ubundi byagenze gute nyine mama tugenda tubiganaho kenshi cyane cyane muri kiriya gihe namuregaga yego cyagiye yangira inama nyinshi cyane nanjye nyine ndonya nitekerezaho ariko bitavuze ko ntabitekerezagaho nabitekerezaho nkibanze cyaca muzihenzira ubundi byaje kugera igihe ngiye ni nanjye wamuhamagaye yego turavugana ariko yari yaranze kukwitaba koko reka yanyitabaga ariko yanyitaba nyine tukavugana nabi ubundi kutarira abana biki tugashitingana byata ibyo ni bya kera ariko ego kareka nabi ibya kera ni byavuba nyine mbere yuko ngiye musaba imbabazi ego bigeze aho ndamuhamagaye spuva tuni bite ni sawa abana ntago bazi amashuri yari yegereje bazahuzwa n'iki kwiga none se umuntu utabagaburira azabishyurira ishuri ngo uratangiye amatiku yawe ndangije ndavuga ati none bimeze bite ngo baziga uzabishyurira ati cyane ugenda ushaka ishuri mbese ambwira ngo nurangize urimbwire ndabimubwira ubirangiye noneho akose wa mugani uyu muntu noneho ko yemerewe kwishyura ishuri ry'abana ikatugire reka nanjye musaba imbabazi koko ubwo natangiye nubwo mfite akanya ngo tuganire tubanza turaganira mbwira ukuntu ibintu bimeze akadusha ubundi yaranumiwe aravuga ngo he mbese ubundi bije bite ubundi wasinze se ni iki kiri kukongoza ufite izihe furizi tuma uri kumbwira amagambo uciye bugufi gutya nabanjye maze iminsi kumva ni ukuri ibintu bitameze neza kuba noneho tuba mu isi imwe ntunafunze ngo menye ngo urafunze niba ufunze ntaho tuzahurira imyaka ingana nk'iyo waba warafunzwe ariko ni uri hanze nawe ndi hanze abana barahari tubaye uduhanganye gutya twarebye ikitwubaka kurusha ikidusenya atangira nyine dutangira noneho kuganira neza turavugana tuvugana ibintu byose nyine turongera turibukiranya ubundi byagenze gute ubundi ninde waguhaye igitekerezo cyo kugira ngo njyewe nshyirije mbese byose ndabimubwira cyakora abantu niba biti nako muri babi ndabaye ati cyangwa amakosa yanjye ndayemera rwose imiti ibyo ushaka gusa umbabarire ku ruhande rwanjye sinasaba imbabazi abandi ubwo umuntu wese uzajya wumva ugufiteho ikibazo azajya kwegera buri wese n'umutwaro we ku bwanjye rwose nciye bugufi nk'uko nanabivuze wenda n'amagambo nakuvuze atari meza n'ibiki byose nagiye mvuga kabibwira abantu isi ikabimenya none no kuri YouTube nzabikora nta kibazo ngo nzabyemera mbibona pe kuko ngo kuri telefone ngo ntakundi no kubyumva ubundi kumva ushobora nko kuba wimwereye nk'akantu kari kuko neza Fili tukiri aho muri make waricuzaga kuba warafungishije Ndimbati reka kumufungisha ntabwo byo nari ndi kubitekereza yari ndi gutekereza ahubwo ukuntu nyine twabana neza tukarira bari abana nyine ngiye nari ndi kureba mu nyungu z'abana ubundi ikindi nkashaka ikintu nyine cyatuma numva mbohotse ariko ibyo kumufungisha siko yafunguwe ngiye nari ndi gutekereza iby'aka kanya nyine uyakira gihe yari ariyo wajya kwicara ukavuga atari komana yanjye nk'ibi bintu iyo mbimenya nubwo byabaye hakabije narabitekerezaga kandi naranabivugaga umunyamakuru akambaza ati urifuza iki kugufungwa no gufungurwa njye navuga cyo nifuza nuko yasohoka akarira abana ntabwo rwose najyaga nanashaka yuko bamufunga pe ya myaka yari myinshi kandi navuga ati abana bazakura ashobora no kuyimaramo cyangwa akanagwamo byabaga ari ibibazo hako nyine bavandimwe se ubundi ndabwira nde ukazabazwa amaraso y'umuntu dore ko na benshi birirwaga bagutuka muri komenti cyane ngo ntumwicaye hari umuntu umwe ukunda gusa biriya bintu njye nyine iyo nuko imana yakinze akaboko iyo biza kubaho byari kongeraho ikibazo gikomeye cyane kuko buriya umuntu afunzwe hejuru yawe uretse nanjye njya mbona abana bagiye bahohoterwa bakiri bato gusa n'umwana yari afite 14 ariko kuko umuntu yafunzwe yamuzize umwana byamugendagaho paka njya mbabona abana benshi muzika ari agashyano guza ibintu kakoreye runaka ngo guzika akatiye imyaka 25 ubu se gafite iki ugasanga nyine ni ikibazo ugasanga kumubwira nabi ugasanga abana batangiye no kujya mu biyobyabwenge kugira ngo bahunge ibibazo by'isi
Mbese bari ibibazo nyine kandi nanjye mu icyo gihe rwose natekerezaga nabi pe. Ibibazo uko bigiye kugenda mu myaka itatu iri imbere nkubaza abana nibakura nkumva ni ibibazo. Ako nkavuga ati Mana ibi byose wari ubizi Fidosi navuye Nyaruguru uzi ko nzaza i Kigali umugabo akantera inda twe biradutungura nk'abana b'abantu ko tutaba tuzi ngo ibihe biduteganyirije iki ariko wowe wari ubizi ko wari ubizi rero uzi n'impamvu wabyemeye ni rero niwe uzanashyira iherezo kuri ibi ngibi mbumva ngomba kuba ubuzima nk'ubu bwo nubwo gisa nabihindura hiki uretse ko twe dutungurwa ariko nta gitungura Imana rero nanjye nkiyahangana nka poa nkavuga tuki ntabwo nkomeza gutekereza kuri ibi ngibi bye kandi hari abana ngomba kurera yego icyo ngomba gushaka ni ikibatunga ibindi tuzaca Imana yeke ku mahirwe avamo avuyemo nyine n'ubundi tumva tubana aho ku migoroko ye nk'iya mbere mujya guhura rero byari ku munsi n'ejo ubuzo bwa mbere twahuye uyu munsi wo kubonana mu kicarana mu kiganiro nyine twagiye duhura umva ukuntu byari bidanje bitanashobokaga ko twanaganira wabonaga bitazashoboka bwa mbere na mbere yaje kureba abana tuba mu gatsata nyicuruza arabareba yinjira arakata ntabwo twavuganye arigendera ku munsi wa kabiri indi nshuro ya kabiri namubo twahuriye muri egisipo muri egisipo zingiye gutaha izo magambo yambwiye ngiye gutahana abana nta gahunda mufitanye ya niyo yari yambwiye nzana abana uzana abana batemberezi abishyuriye bakine nyine ndabajyana ngiye gutaha nyibwiriye nabi ariko hari ikintu nyine nanjye nari musabye icyo gihe byari danje nyine ubuzima ruku nari mbimubwiye etabwa ati Fidawusi we tubone ninjye wakwikururiye turi mu bantu mbona nkabona nk'ukuzimu kuje ku isi ibibazo umuntu ukubwiye nk'icyo gihe urumva mwahuza arabanza narambwiye nicaye ku gasima gutya ku gasima namubwiye wakicaye se ko numva uri kuvuga cyane kugiye ngo nicara unicarana nawe arahagarara aransomera arangije aragenda natashye nagiye ndi kurira maze kugera imbere ahita avuga ngo muhagarare ngo mbahere ifuti ngo iyo yagutica abana ahita duhariye ifuti ariko nagiye meze gutya ngenda ndi kurira ndi kwitenda ndi gutekereza ibintu nambwiye ariko ubu ngubu mbamvuga ati byibuze ibyabaye byose umutima wanjye nsigaye numva utuje ko atakinantuka tutakivugana nabi nyine akambwira ndakubabariye nawe ndakubabariye bikara hari umuntu wanditse komenti kuri Fildaus official ati ariko mbega ibintu byiza ariko Mana ndimba ati n'umugabo mwiza pe ikigaragara cyo nuko uyu mukobwa yamunanije agashukwa kugira ngo azabone ibya mirenge nibyo ko ndimbati n'umugabo mwiza ubu yabyamenye umugore we nge ntabyo uzabimubona cyangwa okay n'umubyeyi mwiza nge nzabibona ikibazo nzagisubiza mu myaka nk'itatu iri imbere cyo kuba ari umubyeyi mwiza yuko ni n'umubyeyi nese niba uyu munsi yishyurira abana ishuri mwana ubu nyine biratangiye k'umubyeyi kuri njyewe kuko njye ndeba kuko twabyaranyemo imyaka itatu kandi afite n'aba 20 bamaze kugira itatu wow bakuze urumva ko njye wari bo ndebaho nyine kucyo yabamariye niho nahera mvuga ko ari umubyeyi ariko biri kugenda biza gusa nago n'ubundi nigeze munaniza buriya akamubwire sando ndimbati nabusabye imbabazi nta kibazo mfitanye nawe rero abagabo gutya uba warabyaranye n'umugabo afite nk'umugore mukabyarana umwana mutabana ubundi akenshi araguhima ukuntu ubundi mu bana inshuro nyinshi abantu baba barabyaranye gutya babana batukana baserera bashwa hantu uba wumva n'umuntu mwahura ukaba wanamuniga mwana ukaba wumva nyine ukumva nk'ikintu kibi wakimukuraye hejuru y'ibintu yagukoreye ushobora guhamagara umugabo mwabyaranye pe mugiye kuburara akamubwira ati nyamara bimeze nabi inzara iratwishe akavuga nta mafaranga nifite
kumwana ukuntu ari kukurirana ukaribuka ukumva umuntu ni muntu mwiza rero ntaga bari uko bamwifujeho ibintu birenze kuko no mu buzima twabanyemo umwaka n'igice nta kintu kirenze yamaye urumva natwise amezi 9 mara umwaka n'igice avuga ngo wenda aramfasha muri uwo mwaka n'igice yishyuraga inzu twabagamo ariko nta kirenze ndamwifujeho sinigeze mubwira ngo ngurira intebe sinigeze mubwira ngo ngurira gaze sinigeze mubwira ikintu nyine cyaba kirenze yankorera ikintu yanyishyuraga inzu uko abonye amafaranga akayama nkaha ariko nyine kuko hari ibiba bitagenda ukabona nyine ubuzima burabakubita ukabona ntugira umwenda wo kwambara umwana ntagira umwenda wo kwambara kubera iki si umugabo wabyo bintu ntabwo yabigukorera kandi noneho njyewe nari mfite imanga ntabasha gusiga ari ntoya ngo njye gushakisha nanjye mbyigezeho ukabona nyine n'ibibazo wanabimubwira ahubwo akakubwira cyandeba akwiwe ko mfite urundi rugo uyobewe ko mfite abandi bantu uyobewe ndetse ko vati njye nta ndi umuntu ese nicanga kuko mbana n'ubumuga nicanga kubera aba bana hari ikindi kinyicaje nyine bikaba ibibazo kubera ko ibyo bintu ukeneye ntabwo yabigukorera ntiyakugurira ako kenda ntawo ntiyakugurira agakweto nyine uko nari meze ndi umukobwa niko nkimeze nako siko nkimeze kuko umwambaro nambaraga waragiye unsazira urwo rukweto nambaraga rwansaziyeho singira kenda nakwambura nk'umubyeyi warakuze ufata inshingano ibyo byose n'ibintu bishyira umutima mubi mu muntu firi kubigezeho ukarira oya mba mbyibutse nuko nyine nk'uwo muntu niwe mbashaka gusubiza ko nyine abavuze ngo unamwifujeho ibirenze ni ibiki nabyo urumva byose nabitekerezaho nareba ubuzima ndi kubamo bunkomereye kandi nawe wenda arareba afite byinshi ariko ibyo byinshi njye ntabwo bindeba njye ndarebana n'ibyanjye nako ibyo byinshi bye se afite umugore yigaramufite ako umugore se ari minja agira umugore ntakora nyine byose ukabite umugore arambura umugore w'urugo rwe rumeze neza sinifuje ibyo abibwirwa n'iki se kandi utabana nawe rega inzu y'umuntu niwe umenye ikiyirimo firi njye ni mafi nshobora kuba ntagira agatenge nakenyera nta gitenge yanguriye nta giki kumva nkaba njya gusinyiza nkafata agapantaro nambaraga nako kamaze gucuya nkakambara nkanaba ari ibintu birenze ubundi umutima mwiza uri umugore wawukura he si winjira mu nzu ngo ubugire n'agaciro ubona n'udukara ubona iki utuntu twose n'ibyagiye yaguhaye 5 yakabije yaguhaye 10 uragiye uraduhashye ejo ntumubwiye ati nyamara y'amafaranga wampaye yashize abana bakeneye amata ngo ubona andi banki ugatukwa nawe ugatuka si uko nyine ntabwo bameka nyine nanjye ngo uhereze oya ugomba kubaha umuntu burya murubahana ntabwo umwubaha oya kuko urumva aranakuruta firi nawe ari kugutuka ngo umutuke wari kuvuga ati wenda nakoze inshingano ze ukagira uburakari n'ibyo ariko nanone oya ibingibi nyine mbivuze nkurikije uko nabaga mbibona wowe gusa ikintu ngukundira ntiwihishira ntiwirengera nawe aho wakoze amakosa nawe urabyemera gusa narayakoze pe gusa narayakoze ndetse cyane uriya mugore noneho ibitutsi byo namututse ari ibintu bimufata ubu yaba ari hari n'ikiganiro cyaba mwise ngo ni ikigome kiriya kigome cyane narengize ndakubeshyeye mba nababaye nyine mba narakaye ubwo noneho ibaze turi gutongana noneho kandi nawe aratukana si umuntu se ega wese muri abana bivuze ngo rero si njyewe namutuka gusa nimba mubwiye kajya karambwiye noneho hariya yambwaga wanjije ubujiji nakoze ni uko kwihorera gutyo kuko naravugaga ati nkumva ndamutse ndi nk'umukobwa uzi ubwenge nta n'ubwo waba umbesha kandi n'umugore yigeze no kubibwira avuga ati iyo firi aza kuba umunyakigali aba yarakwahagije uri kumva ariko naripoweye ndatuza abagore barabizi bari kureba iki kiganiro kuba uri umugore utambara urya nabi ubaho nabi noneho ibaze sando ku myaka 18 mfite abana nirerana ndi njyenyine mu nzu ntazi kubyara bimera bite ntazi kurera ngo bimera bite buriya abana nabareze ndi njyenyine kuva nababyara mu nzu ya njyenyine ukabona abonye abo yambanyishije nabe nk'uko kwezi ibintu bankoreye nahavuye nanjye nenda guhera
Igereze ngo arankodeshereza. Rero nta wundi mutima mubi ubuzima tuba turimo nibwo butuma dukora ibyo dukora. Ariko uyu munsi byibuze uranezerewe. Ntabonye rwose mwaho uraseka urishima. Ebana rwose noneho ewa ikose nabonye ari umunezero gusa. None se byo si ibintu byibuze byo gushima Imana niba uyu munsi. Ndoye kera narakana ari umwana. Nanjye ntarisobanukirwa naramenya nubwe nkibyana n'abari abana pe. Wumve ngo barariraga nkarira. Ntazi n'igisubizo. Ariko bakakanye mura sinjya ndiri imbere y'abana. Mugiye nabateruraga bari kura nanjye ndi kurira. Ariko ubu ngubu ibintu nubwo byabaye nyine bikababaza abantu nanjye bikambaza imiryango abantu benshi byarababaje. Ariko nanjye ubwanjye byatumye niga kandi niga isomo ntari kuzagira hano ndi kura. No kuzagira undi uri inyigisha. Sinari nzi abantu ukuntu ari babi. Nari ndaho ndi umwasi umuntu wizera buri muntu wese mbonye. Nta umuntu mubi ubundi nabonaga yari ndimbati. Kandi ari we wambishaga mu buzima mbamo. Noneho wumve ku buryo nkawe sanda twari guhura. Nkanakubwira ibyanjye. Nkabona niwe muntu mwiza kumurusha. Ubwo nambwira ati uriya muntu kugira kuriya wagize gutya. Ariko ntari gusanga atari we mubi kuri kurusha abandi. Waje gusanga ari umuntu mwiza. Ntabwo ari umuntu mubi. Nyine kubera ko ubundi nimba ntabwo nari narakuze. Nako ntabwo nari nkuze cyane bihagije ku buryo mbashije kwihanganira ibibazo naciyemo nyiri muto. Ariko ibyo naciyemo inshuro ubundi igihe cyose twanavuganaga. Njye nahoraga mubwira ati ubuzima bwose mbamo ubu niwe wanyangirije ubuzima. Ubundi nanjye nahoraga nyine buri munsi mbimwibutsa. Ahubwo ntabwo nkibona ko yabwangije. Ahubwo yarabukomeje. Yatumye buba bwiza. Yanatumye menya ubwenge. Bumba nyira ahubwo nyine karaho kakagori gitakasamo ariko ubu ngubu. Jya umushimira rero niba ari ibyo. Niba uyu munsi uvuga ati ahubwo yarakoze kuba. Nyine iyo wabyaye. Iyo bikikugoye nyine ubona nta bisubizo wakibonera nkanjye igihe cyose ubwo urumva nabagambaho mwishingikirije. Ariko ubu sinki mwishingikirije. Urumva ngiye nta n'ikintu nakimarira. Ariko ubu ngubu nsigaye numva ko mbishoboye. Ariko yakugiriye n'akamaro. Njya mbona hari abantu bandika ati byibuze yatumye ifungura cano. None se firi tubwizanye ukuri. Iyo ndimbati bitaza ibi bintu, si byo? Wajya utekereza ko uzafungura YouTube cano? Tubwize ukuri. None na cano warayifunguye. Ntekereza ko nzacuruza inyanya. Mujye bitekereza ko uzacuruza inyanya. None uyu munsi nawe ufite televiziyo yawe. Mfite cano. Hari ibintu bindi byinshi nagiye ngeraho kubera we. Njyewe narikodeshereje binyuze muri we. Aka kanya mbasha gukorera amafaranga yo kwitungira abana banjye no kubishyurira inzu. Hawe atabimfashije kandi yarabikoraga ari za nduru. Ubu ngubu nkavuga ati duke twanjye nihigiye ntarya mfite amahoro. Nawe ubwo yagira icyo avuga ngo aradufashije kikaza nyine ari nk'impano nyagasani nyihereye ntayiteganyije. Kumva. Ntabwo nyine nsigaye nanjye mbona ndi umuntu urenze bitewe nawe. Kandi mbere narumvaga ari igisebo kuba naramumenye. Nkabona nta muntu nabwira ko nabyaranye nawe. Nabansebye ariko ubusha wapi. Noneho ubwo kuva noneho twaniyunze tutafitanye ibibazo cyangwa ndumva ngiye meze neza. Nubwo ndize ariko mbaneze ko utuntu mba niyibutse. Mwana sanjye nabaye mu buzima bumbabaje nuko umuntu abivuga abantu bakagira ngo. Nabaye mu buzima bumbabaje none narabayeho nawe kuva ndi umwana ariko noneho kubaho nawe ufite n'abana. Naye ndeba kujya iwacu mama namuhamagara. Awe yarazi ko mbaho neza namuhamagara agatangira kunyaka igihumbi ngo yabuze n'isabune yo kumesa ngenge yose na mama ari kumpamagara azi ngo mbayeho neza azi ko Kigali wafatishije buzima mama yaje kunsura atashye yishimye mbayeho neza byataye iki kintu uzi ko icyo gihe ndembate yatuzaniye n'intebe mu nzu ariko shaka ariko mfitanye amateka bantu man umuntu abantu babanye mu buzima bavuga ngo umuntu aramenye ubuzima bw'undi imyaka ibiri igashira baba bafite ibintu byinshi tukirakura urakoze cyane
nabonye comment noneho kuri Ndimbati TV yewe nazifashe screenshot hari abantu banditse umwe yanditse ati mbivuga nyamara mwitondere ibyo abantu mujya mukora ubundi kirazira guteranya umugore n'umugabo cyangwa se abantu babyaranye kuko aho yaciye ibindi ntabyo nakubwira nibyo yavuze ibyo nawe urabyemera ko namushobora gutandukanya abantu babyaranye abantu hari kubyara na hari no kugirana uruzima nyine mu bana mu n'umuntu ushobora kubyara n'umuntu umwe agacize undagacize cyamutaramenyanye ahako ndimba atari mu bantu twamenyanye cyane cyane ariko twamenyanye ndi umukobwa ariko ntwite mbyaye mva naciye mu bintu byinshi none tutantara ntaratangira nyine kujya ntinyuka ngo ntukane nawe nyine ambwira naba nari narize mfite ikibazo akanyegera akambwira ati Frida usi rero reka nkubwire reka ngira inama akambwira ati Frida ubuzima yambwiraga ibintu byinshi akankomeza kandi mbona ari we waneje ibibazo bikarangira mbyumvisha rero yaranzi nakarananza nanzi neza nubwo ibi byose byabaye ariko nzi neza ubwo bishaka kuvuga ko umuntu wivanga mu bintu by'abantu babyaranye uruhande rwanjye rwiza baruzi abafite ikibazo uruba baruzi nanjye nkabamuzi ariko buri abantu babyaranye bafite ikintu gikomeye cyane cyane abantu batabasha gukeretsa uwo mwana atakiriho ambo ahubwo mu gihe hariho Feridausi nawe ati nagende yadutandukanye ya wabonye ako kantu urakazi ibyo ni iby'abagore n'abagabo bashaka ngo umugore ngo yabwiye warakabonye ngo umugore ngo muge yabwiye ibibazo mu gihe wa gaposti nze sinibuka yabwiye ibibazo mugenzi we aramuganyira ati umugabo wanjye nca inyuma buriya n'ejo namufasha sambana n'ibikintu biki byose aramuganyira mugenzi ati sunduri ya mugabo wamuretse ubundi abagabo ko batabuze ibiki byose agiye kubona nyuma y'iminsi ibiri abona umugabo yamusabye imbabazi yiyunze yagize iki umugore ahita postinga umugabo we bari kumwe ati sheri aba bose najye mbamenyeshe ko ntankende yadutandukanye urumva rero urumva bose bamugiraga inama yo gusenya ari kubabwira ko ntankende yabatandukanye n'umugabo we ubundi kuntu abantu biba bimeze iyo wabyaranye n'umuntu mushobora kumara imyaka itanu mudahuza ubwo wa mwana ntagize imyaka itanu n'uwo mwana ashobora kubahuza ukareba mukaba mwaka ishobora kuba bayako si ubundi turirwa dushwana twakicaye tukareba icyahubwo ikintu cyatuma uyu mwana akura neza yiga neza abaho mbese nyine ibintu bikajya mu buryo ikintu cyo kiri wenda bishobora kuba byarangira wa mwana atariho birushoboka ariko kuba ariho ntuba akanya ndihimba ati kigaragaza ko bitapfa no kubaho twaranashwanye iyo namuhamagaraga hagiye namuhamagaraga yikaga ngo numve none iyo urimusohokamo kugira ngo atantuka kugira ngo nimvuga ntantuke nabanza agahita ampereza telefone abana ngaho dadi umeze ute ubwo agaseka nyine ubwo nanjye nkaba mbonye umwanya noneho kuba navuga icyo nshaka ugahita uporofita ariko wumve ko abana baga bamushimishije ese niba abana bamushimishije namwe nyine mushobora kuba mwaseka kuko nawe aseka n'abana yego kandi nawe yigeze no kumbwira rimwe ntaranamusimba bazaravuga ati ntaho tutazahurira kubera abo bana ariko nibyo mushobora kudahura mu buzima bw'urukundo cyangwa se ubuzima bw'urukundo ni kimwe ushobora kugirana ubushuti n'umuntu umuntu mwabyaranye ubundi mu gihe nta bindi muhurira muba mugomba kugirana ubushuti mugaha uburere wa mwana cyangwa ba bana ariko iyo biba binaniranye abana bakura nabi se ubundi urugero barukura he kariho abana bahera bangirika warangiza ngo umwana ntacyo ntakoze kandi nta kintu wamweretse kizima cyatuma avuga ati iwacu bimeze gutya nanjye nagendera kuri iki gusa pe narishimye ubu ngubu narishimye kuba naragize yarambabariye Shafirida uranyuzwe pe umeze neza urishimye n'ukuri biri no kugaragara mu maso ko ufite akanyamuneza ariko we ntabwo ubizi wakuzi iyo uri kumva umutima wawe nta mutima ugucira urubanza ufite ukumva ikintu wari ufite rwose wabohotse urumva umeze neza nta kintu kiza nkacyo ubundi yiryamira nkisinzira namuhamagara akanyitaba ngo bimeze bite se
Ханиджи рвется, мы выгадываем мгани, я ранжира, ты самбили зираджез. А чем дальше ракомба, воранью я резангадита таунга, а китаню херерис. Сибихадиш, бирахадиш. Мобушобазы бьет на венку мобджей, а рекамореш мобджей, коко ним папа уаба набауе, навазаджира джезангу мону, а канди коко хариджи, уа мгани на бубон мобушобазы бьет, у кабузинго би мезегурча, на убоби зимгана маму зая кури бижинчо, уа мгани. Не маму би зирани. Иго. Ну как енчу, ну если ареба конюнгузе, утареба кубжава, ну кубжава не на уйнине не бикуре. Акаба, ну ты живешь, за улице науэ нау бгаву бифите, ну аку бгаранго коди, джакура не уак шовор. Бгаву ава на шова юри. Бгава яхиру юга яхирури, яга это. Аба на банга хибарензе батану куишур, ну бжос, ну нитанд. Бивари чибаз. Минари кот, бунда ва воле дукунда кодя кадефани не кокум вакум, мгавру гомба гупори ну бжос. Мбавен да гуму яме кушра минеривари, кона таи шура, аба на ниба джакуиг. Kandi ubwanae wabikora bakiga yego ukaba wayishyura na ugashakisha ariko oya natabikora reka ariko agushitinze burundu ahabwiye ati nutabikora uzabire kuziko wayashaka ariko iyo umuntu muri kumvikana uramunyine harukuntu ushyiramo namananiza hanije na wakunaniza pe bite nyina abantu ubundi babiri kuko bataba bahuje imico bisaba kumwe yihangana nyina gafata ibyo abonye yego kuko ntago uwo nguwo uri kubwira ari wowe ngatekereze nkawe Firi ibibazo bibiri dusoza ikiganiro ndeka gukunaniza usange abana hari uwanditse ariko ndimba atagira comment 336 kuri ndimba TV kuri Philosophy ufite zingahe ubanza ari nka des uziko mumeze neza kumeze neza kuri comment я говорю, что не чаще мишешь. Нагавану вообще зеби не бивича. Юмонцы не багутутси. Шанагавану, тянувану, тяну вон друга я бару друга ангасанган. Харуанди сенго, а баба на кофе дауси, адикунда ндимбати, муширехо лайк. Го се мама сое урава на бижамуренцы, я бузена хакуируга, чангва се ахарива, бегу мокобга, руну рукундо на куамбиш. Wow, mese biziki? Mwana nyine nje ntago mwanga pe. Ha nubwo mukunda. Ubwo se biziki? Nyine si mwanga si mu. Ubwo wagamiye he? Tumenye ko wagamiye. Oya uramukunda kuko ari mwe mwishusho y'Imana. Nanje wankunda nuriya wamukunda nuriya wamukunda. Tugasanda gukunda umuntu wunduzi gukunda umuntu. Oya tari urukundo rundi. Ibyari byo urwa ntago mvuze urwa abagore n'abagabo cyangwa urwa bashira. Ahubwo kuba nawe gukunda nyine umva ndagukunze. Njuntu urabyumva nkawe Sandrine ngukunda ari wa muntu rwose ngumba kuruhukiraho guturizaho ari wa muntu mama horo mu buzima kureba byonyine nkumva kohera urukundo ngukunda umva nibazo nayo mfite birashira iyo ariko icyo nshaka si urukundo abinshuti byonyine tube inshuti abepa umubyeyi abe papa w'abana ariko abe n'inshuti yanjye ewe urifuza ko abe n'inshuti yawe atabe inshuti yanjye se hapo chudi mana ese ubundi ubwo ubundi kindi cyabaje harize kuba inshuti ni igiki hanyuma Firi hari ikindi kibazo cyanyuma nanasorizaho hari byinshi nabonye abantu babaye nka bibaza ku bigano wagiye ukora uvuga ko wenda bagushutse kugira umugambanire unabyicuza ubundi tuzi neza ko ari we wihamagariye umunyamakuru usaba ikiganiro none tukibaza se uwo munyamakuru yagushuka ate kandi ari wowe wamwihamagariye ikiganiro gishaka tuzi neza ko atari wowe waguhamagaye Firi none umuntu agushuka ate kandi ari wowe wamushatse icyo kintu cyo nicyo kintu nanasorezaho nyuma y'iri jambo nta n'ikindi nongeraho ngerabonye ko muri amanyamakuru uri hari igihe wenda yabarengana erega abanyamakuru tujya turengana rimwe na rimwe gute mugira amakosa uzi ko ari umuntu akora ikiganiro Firi nkubwiza ukuri reka mbivuge buretse gato yabo ni wowe cyarebwe n'abantu 10,000 ishaka kumva 10 ari abantu benshi kandi wenda ni winjije n'amayera arenze 10 ariko bagahita bagenda bakamujya mu matwi ngo ngo kira kiganiro cyawe ku gasaro ngo gifite 10,000 ngo buriya bamuyore bamaye 200,000 ukibaza ubwenge rimwe na rimwe bw'abatumirwa buranangaza ugasanga umutumirwa bamwishe mu mutwe nawe akwitendetseho ati ese ko nakwinjije amamiliyoni kubera iki nacyo wakora sandoreka nkubwire rero rango ngenda gusubiza ngo usubize nkanjye unsubize nkawe njyewe igihe najyaga mu itangazamakuru
narinzi by'itangazamakuru ngo bikora bite gusa icyo narinzi cyo nzi ko Simbi TV ifasha abantu hari nzi ko Free Magazine ifasha abantu bafite ibibazo hari cyaro nyine twadusanzwe tuzi mu Rwanda abantu bajyaho zubufasha kwa yego atari entertainment gusa zinashingiye kandi koko wanajye ufite ikibazo ukakikanakemuka Simbi TV rero narimbeze ko ibikora mu kujya bwana ndimbati yabikubwira muri ndimbati sinajyaga muvuga mu nkuru yanjye yuko twabyaranye yari ibereye mu munyururu no kwa muganga njya gupfimisha bwa mbere bambaza ngo umugabo agutendari nambwira navuze ati muganga we waretse utambabaza koko urashaka kugira ngo nongere mbyibuke navuze umusenzi yane ndarangije ahita ajya Tanzania turi muri guma mu rugo n'ubu ntaragaruka nimero ye ntire wambabari kuneragaye na nyine bari bashaka kubyanga kumpi babarampimye nasabe rero mbimubwira ubundi ngiye ntago gahunda yari yo kuvuga ndimbati nari mfite ikibazo kandi muri iyo minsi nabivuze tete ndimbati ari bubisubiyemo n'ubundi yari yankuriye inzira ku murima ko n'ubundi atazongera kumfasha ngo njye kuregaho nshaka ako nyine twari twasereye twa twagiranye ibibazo n'ubundi ubwo ngubwo nimba yarabivuze arakaye nimba yarabivuze akomeje simbizi ubwo rero nta kundi nagombaga kubigenza uretse kwa kufasha ubwo bufasha Sabine naramuhamagaye nakora abanje guhamagara iriya nimero nyine umuntu akura ku Simbi TV nafashe telefone y'uwundi muntu tujya ku Simbi TV dukuraho nimero turayihamagara nyihamage ntiyitabwa na Sabi yitabwa n'undi muntu anambwa ati Sabi ari mu nama ahongere guhamagara nimugoroba nibigeze nimugoroba ndahamagara aranyitaba anyitabye arambwira ati ubundi ikibazo ufite ni iki ndakimubwira nkibwira atari Sabi ariko nkibwira undi muntu wanyitabye arambwira ati ibyo bibazo rero bijya muri ribu ariko sinabwiye ko ari ndimbati bijya muri ribu ntabwo bijya mu itangazamakuru nabaye ko ndashaka kugufasha ntinyine genda ujye mu nkiko zigufashe ahita nkupa ankupye mbwira undi hari undi muntu nabwiye nawe mbwira mwana ndashaka nimero za Sabi wo ku Simbi TV nawe yari azi ikibazo cyanjye nabimubwiye ambwira kanzi gushakire yazatse umuntu ukora kuri afu ntibarazatse bagisi bagite wo kuri Big Town nyine uwo yazatse wese ni uwo kuri Big Town narazimuha azimuha ahita amuhamagara niwe wabanje kumuvugisha nyine ubwo aramuganiriza kandi ubwo njyewe nanjye Sabi sinari kumubwira ndimbati ariko Sabi uwo muntu yahise ahabwa nimero zanjye Sabi amaze kumuganiriza byose Sabi ahita amuhamagara Sabi ampamagaye ndamuvugisha turavugana nyine abimbwira ati umuntu ampaye nimero zawe yambwiye gutya na gutya dusubiramo numva ukuntu ibintu byagenze twavuganye rwose iminota myinshi nk'isaha yaranashize ndi kumusubiramo kuva nahura nawe kugeza n'ubu ukuntu ibintu bimeze ambwira ngo ke ngo mbere y'uko nguhamagara rero tena nabanje guhamagara ndimbati uwo muntu wampamagaye yabimbwiye yabinyemereye nyine yambwiye yemeye ko mwabyaranye ubwo ejo witegure nzaza iwawe ngufatira ikiganiro araza turicara turaganira nganiza nyine ibintu byo muri YouTube ukuntu bikora ukuntu abantu bafashwa iki ndangije nabwira nti rero ukuntu njye nifuza gutangaza inkuru wabimenye ko ari ndimbati ariko ikintu nifuza ndashaka yuko ntari buvuge ndimbati nongeye nyine mubwira by'ukuntu inkuru ya ndimbati ngindi buyihinduremo umushoferi utwara amakamyo ajya muri Tanzania ngo reka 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 ubwo ze ngurumva byarebwa gute gufite amahirwe ahubwo kuba ari ndimbati kuko abantu barabireba ari benshi nawe ugire ikintu uri bubibonemo ati ikindi iyi nkuru nkurikije ubuzima ndiko wabonamo ntabwo ngiye kuyikora mu nyungu zanjye ngiye kuyikora mu nyungu za amafaranga ari buvemo ndayaguha ara ntambwe ateshwa no kuva mu miliyoni 20 none ariko ukora ikiganiro nawe hari inyungu wabigizemo firi tubwiza nyukuri yes njye nazigizemo none umunsi urekera amasiki hari amafaranga wahawe njye numva hari aho murenganye reke nkubwire njye ntago urega ikibazo ubundi hari ntago ikibazo ngifitanye n'inyungu n'abantu nahuriyemo nawe cyangwa inyungu nawe narabonyemo ikibazo njye ngifitanye na Sabi nyirubwite na Sabi nta kindi kibazo ubundi njye mfite nese ko wabonye amafaranga abantu bagufashije uyu munsi kucyo mugendaho kandi nanjye mba numva yarambabaje nkuko nanjye nanjye mfite uwo nababaje nkaba naramusabye imbabazi nta nubwo mbimubwira kugira ngo wenda aza nampfukamire cyangwa iki cyaza nsaba imbabazi wabikore mu buryo bw'impamvu ugenda nabivuze ni naranabyihore nuko yanze kumvugisha
kandi yo mujye umuntu akwiriye n'ubundi akakwereka ko ntacyo maze ntaho ukora ibyo ushaka n'ubundi ntacyo byamutwara tuna babizi ko uri akantu karaho katafite icyo kamukoraho no mpamvu abikora aho ukavuga oke ndabivuga ntacyo ubutumwa buramugero nifuza kumuha ariko niba umuntu arambwiye ati iki kiganiro ngiye kugikora mu nyungu zawe apana zanjye yanambwiye ko azamba hafi mu bintu byose kuzageza ibibazo byanjye birangiye ubuzima bwanjye bugiye ku murongo mfite ikintu cyo gukora mfite ahantu ho kuba mbese ariko ahisa nta yagiye nk'abandi banyamakuru bose twahuye nyuma ye nawe niko yanyuye niko yambere nawe yaraje dukora ikiganiro yambwiye uko kuntu nyine ikiganiro yiwenda gishobora kuvamo miliyoni 20 ntabwo yambwiye kirava mu gishobora kuvamo miliyoni 20 hari ibintu byinshi tuba tugomba kwishyura imisoro ya YouTube abakozi ibikoresho biki wenda hagasigara nk'eshanu bisa nkaziguha ntabwo zagutangira ubuzima we ntiwite cyane wenda kuba abantu bagufasha uko bashobora kutagufasha biteye n'uburyo ushobora kubavuza umuntu wabo akavuga ati wamusebeje ushobora guhindukira nyine bikakuzaho akazi akavuga ati uri kunsebya nta n'ubwo ibintu byabayeho ariko gihe icyo ngiye kugukora ni iki ni ukugushakira amafaranga mu nkuru yawe urumva ukuntu ibintu byari bimeze wiyari yanambwiye yuko abantu bari bubirebe barabireba ari benshi ariko ntabwo bari bubyizere ndimba ati najya kuri YouTube akavuga aravuga ko umubeshyera niwe ufite abafana niwe wafashe imitima y'abantu barabyizera niba byizera we ntabwo umuntu uri bugufashe bivuze ngo iyi nkuru yonyine nigiye kugufasha ntagara abantu ariko nundi yaragufashije amafaranga wabonye runaka tutazi yambwiye ko iri buvemo miliyoni zitari ari buvemo miliyoni zitari buzi esha yagiye yansigiye 10,000 pe arigendera arambwa ati ibindi turakomeza tuvugane reka mbijyemo urabona aho uba urabona icyo ukora abana ubirerere ubibeshereze ndavuga ati cyakora kuva nabo muye n'umuntu ubundi umuntu ngirira imuye bigeza mwaka twagiye tuvugana ibintu byinshi nyine nka kwa kuri nakubwira hagati nko mu kiganiro kigira hagati akaho bwa ati hano uri kubyica aba hanga hashyiramo gutya tega ibintu dukeneye ni ibintu biduha amafaranga fidaho ntabwo ari ibintu nshya nyine ukumva ari kukubwira ibintu nawe wumva ari byo koko mwabikora wenda se rero sinzi icyo sabe yari agamije keretse tuganiriye nyine we akaba yavuga ati igihe icyo nashakaga ni iki ntabwo nyiza ashobora kuba yaragushakiraga ubufasha ese kandi ubwambwiye ko ntabwo yamuhaye cyangwa se ngazambwiye ati firi rero nanzi ko iki kiganiro kigira nka 2,000,000 views kugira ngo kivemo 5,000,000 none cyagize 500,000 ati havuyemo 1,000,000 ati none nkuyemo na bya bintu byose nakubwiye hasigaye 200,000 fata aya mafaranga hakundi nabigena nanjye narinzika ariko biri bugena ariko se abonye inkuru ankoresheje abonye umuntu arafunzwe abonye ibibazo nitayemo kandi sindi busubira inyuma ngo mbivuguruze ni ibintu bya buri ari mu bantu birashoboka ko usubira inyuma ukavuga ati oya aha narengere nakosheje aho none ibintu byajemo n'inkiko wowe amategeko yabyinjiye aho ntubu ufite n'ijambo wavuga uretse kubiharira inkiko zigakora nibyazo ano na mama garasambe bite kutari kundeba fidawo urabona ibibazo nisanze mu hejuru yawe nabatangira kukubwira ngo yisanze mu bibazo beza hinduka munyabibazo nanye mba abantu banutse abantu bamvuyeho cano yange yagiye hase ibyose nanjye abinshiraho ndavuga ati oke rero reka nshaka ukuntu niyubaka mbanze mpuremo iki gihombo mpuye nacyo ndiye no kumuhamagara mbwa ati zubu kwavuga ngo nagushyize hasi nkamucano yari ifite 500,000 nkambo nigeze ku 800,000 hafi 900 uko ko kubundenganya iyo mbona guteje ni iki najya nko kuvuga ibintu ati se ya mafaranga agahita nkupa namwandikira message na bati sabere rero ngiye kubivuga ntugire ikintu uzambaza aranyihorera ariko urumva icyo gihe ni icyaha wakoreshaga ibikangisho nawe kubivuga nari ndimo mukanga cyane ndi kubati igihe ngiye kubivuga ko wanyimyaihari undi kumukanga icyo gihe ni n'icyaha ribu yagukurikiranira kumubwira ni ugukoresha ibikagishoikibazo yangaga kunsi uzi none iyo navugaga kukitwa amafaranga yahitaga nkupa hari igihe rega batabonetse nawe namuhamagaraga hari igihe batabonetse wa muntu karikodinze kugira ngo ambwire ati ntayo nzaguha ibikini agati jean ndagufite noneho urayamatu ikubure se na ntiyayabonye nawe wararikodingaga yamaga umwanya ubu niyo najyaga kubivugaho yabaga yankubye ndavuga ati mbega umutego numva nawe washaka kumugusha mu mutego kandi nge mutego
Sando bura nimba wiyemeje ibintu bikore ubikoze. Ayo wakuyemo sima cyaryayo. Ayo wakuyemo sima cyafuri. Ahubwo nje numva uyu munsi wakamushimiye pe. Nuko uri firi suku kube nje numva uyu munsi wenda aho wageze ayo bagwaye yose wakamushimiye ukavuga uti byuze ama platform ndavuga byuze mushimiye. Mu bintu byiza nagiye mpuba muri mana byo muri ibi. Byaturutse kuri we pe. Nukuri. Ndabimushimiye. Amen. Ariko bitavu nese umuntu akora ibyiza gusa. Tavuze ko nabibi yanywe. Twese nako dukora ibyiza. Ukora ibibi nkora ibibi. Usubira inyuma ukavuga ati ahantu arakosheje. Nese kwihagaraho ukaba wayimukira umuntu bivuze icyo ukaba utakwisubira. Nawe ukora ibyiza buri ari kankubwire. Ngarutse ku kantu gato buretse gato hari ikiganiro wakoze uvuga ko ngo ndimbati yakubwiye ngo usebye sabe kugira ngo asagufashe. Ibyo bintu nibyo. Uzikunda ndimbati yamwiraga nyine nyine nuko ndimbati twaye dufitanye ibibazo naye namuvugaga nabi pe aha ndagusubiza impamvu nabivuze si wabivuze ntangizo ndabije yarabimbwiye ntabwo ambwiye ngo nsebye sabe yarambwiye ati giye bundi nutavuga ukuntu mwapanze ikiganiro na sabe je nta nubwo tuzavugana umuramutse uvuze ukuntu ubundi nyine yaranambwiraga ngo mbimusobanurire musobanurire ukuntu sabe ubundi byagenze gute twabipanze gute kwava nta kuntu mutabipanze nawange urumva umuntu giye uri no kunesha ubutwe mwangorera abana kanashite nka kaya cyane ambwiye ngo nsebye sabe urumva n'ubusanzwe sinari kumuvuga neza ese urya ngorongere muvugire neza ni ukuntu ubwo burya bimbwiye amva ati sobanura byana sabe byagenze gute mwabipanze gute ko sabe ni umunyamakuru yakusanze iwawe ubundi abatumirwa basabe bamusanga kuri Galaxy yakusanze no mu rugo mana bintu sabe yafata imodoka kajya mu ruri ya mihanda y'ibitaka igenda imunyereza ibi bintu video bisobanure n'utabivuga ye nimba udashobora kumbwiza ukuri kw'ibintu byose umveho n'icyo gihe nanjye nabaga ndi kumubwira ati ibintu watse tukabirangiye tutambwije ukuri kw'ibintu byose uko byagenze nimba ushaka ibibazo birangiye nawe se sinza bubivuge Nega sabe hagiye haba utuntu twinshi nuko umuntu arenzaho byose akabatashyira kuri kamera nago ingombwa ngo ibintu byose ntagari ngombwa ubivuga ariko ushaka kuvugamo duke aho kari uko mba ntanavuze ibintu byose ubyashye oya nuka bivuge byose si impamvu utanabivuga byose nuko aba harajemo ariko hari ibintu byariye impanda gusa umuceri wa meneka wose ariko hari uko nuvuga ati oya ahangaha ushobora no kuvuga ikintu ukisanga witayemo Niriye somo byagusigiye ibi bintu. Somo byansigiye. Ibi byose wagiye ucamo kubera wenda kuza ku mbuga nkoranyambaga hari nuvuga ngo iyo nza kubimenya singe kuri iyi mihanda yacu tubaho undi akavuga ati mbega ibibazo iyo nza kubimenya sina navuge ko nabyaranye na ndimbati wowe nkawe byagusigiriye somo rero nka Firidausi uretse ko kubivuga nyine ntago ari bibi. Kuvuga ntago ari ibi niyo nza niyo wenda nza kumenya ko bizaba ibibazo nshobora kuba ntari guhindura inzira izo kubivugamo ariko iyi mihanda yo nabonye kuyizamo ntacyo bitwaye wararyohewe n'imihanda nta kibazo pe isomo byagusigiye ni iri isomo rero ni iri iyo byanyigishije gukomera njye nabaga ndi umuntu uri aho utazi ibipfa n'ibiki ariko mva nsigaye ibintu kwihangana bantu banyine nabaga nzi ko abantu ari beza nk'uko nabikubwiye ntaje kubona ko abantu ari babi bantu bagukoresha mu nyungu zabo abantu bashobora kugugusha mu mitego kandi wari uzi ngo uri gukora ibintu byiza mbese nanjye nagiye nsobanukirwa umuntu ese hari n'abandi bajyaga kubwira TV nyuma ya ndimbati mwihorera gumemo bamufunge kuri ibi bintu ukuntu byahagaye abandi muziranye ati mureke bamufunge bamukatire iriya myaka mbese bagasa nabo n'abamugambanira ku ruhande nyine rw'abantu muziranye bakwereka ko inzira nziza ariyo yuko yafunguriye imyaka 25 abo twatuzanye bo ntabwo babimbwiraga abo ntazi nyine twahuriye kuri YouTube cyangwa n'abanyamakuru n'abantu babwira ubundi byararangiye nyine hari ukuntu atinyaga nyine no nko kuva mvazi ndakomeza mvuga ibi bintu umuntu yafunzwe hakuze ko bamaze kumufunga byarangiye n'undi baramukatira urayiramira iki ko ntacyo urumva Naka abantu batuziranye nyine dusanzwe tuzanye bo ntabwo babimbwiraga bambwira ati Imana yanjye afite Dawusi Imana igufatega bo baba bazi ukuri kwawe bo baba babizi nyine ubaganiza ukabwira ati bimeze gutya ati Imana ha ndubahamagara urira ati noneho biragenda gute bo baba babizi bo baba bavuga ati ihangane tugususenge nayo ndagusengera musengere ntazagumeyo
aka umutaziranye akakwandikira n'umudiaspora akabwira ati cya kigabo kyango bafitanye ibibazo nacyo. Firi ndagushimiye cyane, Imana iguhe umugisha kandi kuraje mu kazi ukora ka buri munsi, ukomeze utere imbere, wamamare, nibyo byiza ariko nyine bankorere subscribe nanjye nisange ngana namwe sibyo rata nibwo mukanya nibwo nabonye kwambaye n'umupira wawe yewe nuwe afite da subscribe ntago ni nabibonye mwambaye bakagira ngo ni wongera gusa yenda wambara buri gihe ewe ukunda kwambara ewe unda wambara narebye nsanga nta myenda ngira nabaye se wazakoresheje myinshi se oya nzakoresha n'iyindi nk'umukara wedo bakajya wonise ndeshiraho umukara n'uyu nutwa amaboko magufi nyine ku ee n'umukara niwe wa kamera uryoha ano nyine mba nagize agapink kugira ngo mbe nyehe harya wona gukira umusilamu oya ubu nkubwiye ngo shikamo wapi oya na kibazo ee ariko kubera iki sori vuye nana kubwira salamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh na kibazo ariko nyine nagwe nkira umusilamu buri umukristo ndende umukristo apo wabo narabonye fiance ariko nubu oya nakira hose nse ko nari ndi umukristo twakumenye mu mihanda na shariya na shariya ubundi se ntabwo ubundi ntabwo nakuze ndi umusilamu ok nabigiyemo mbigiyemo ari aho nakoraga nyine tu ese fiance wawe ndimbateje avuze mu kiganiro nuwe fiance nani wajya kwikubwira mwamenye ngo ufite ubuse fiance yaragarutse byuze iyo ngiye kugukunda kareka twarashwaye kubera iki yabana ubundi nyine abana urumva nari narabamuhaye ariko nyine natekereza umuntu umbwira ngo situza ngo ntago yatwabana n'abana ewe urana muhaye abana bawe fiance wawe abana nabo ndimate yarabafi yarabanaga nyine kuri yabivuze ariko nyine nakumva ukuntu ambwira nyine ntekereje ku magambo yambwiye ngo abana ngo ntabashaka nabitere nabati yo ngo ni wandi ushana indo kubwa kadashaka abana uwo mugabo uwo muhungu uwo mu fiance wawe yakubwa kadashaka abana none se ntiyarazi kuba afite yarabizi ana arakambwa ngo bahese nkubundi ngo umungu ni kufite ngo ngiye ngo ni gute nzara abana ubu mufite umuntu w'umukire genda n'amaguru ntega moto ntayatega genza amurerera mu rushiki ngo bamuhe ngo turanga mutima tw'abagore sindushaka ubundi umuntu afasha umuntu avuga ngo ndafashe ipfubyo uwo mwana namufata afite se bamuhe ariko nyuma nza kubiteza n'abati ikigabo cyananterinda twagera mu bibazo kikanta ngo ntigishoboye nacyo cyari ikigabo oya yari umusore n'abati ni wa wundi akubyaza mwagera mu bibazo akanirwa kubyihanganira ngo nabishoboye ko n'ubundi nabo tuzabyara nazabantanatu mbivamo nyine mpita ntangira kwishakishiriza ubuzima busanzwe mvate reka nanjye niyubaka ndacyafite abana bato nubundi abagabo nabaneje umutwa kongera bakambyaza ntabishaka reka mbivemo ariko nawe ntiyagukundaga ubundi iyo ukunze umuntu ufite abana nawe uba ugomba gukunda n'abana be of course nubwo twakundana nabwo namukundaga ahubwo aragira ngo mu ngibi ibibazo bya ndimbati n'uwafatiraga agahezo twarakoranaga yari afite bizinesi yaranampaye akazi yari bose wawe yabanje aba bose wanjye nyine birangije arambwira ngo nimbivemo ngo ntago gukorana dukundana aribyo ngo bituma yica akazi aba nkuyemo ndavuga ati ariko ndamutse mbanye nawe ibintu by'inzara ibintu byo kubura imyama ibintu by'ibiki byarangira nyine nkumva ndahita nta stress uriya mugabo yanshyiragamo ariko none nateke kuko urumva nkimara kuba mu bundi ubundi iyo ufite ikintu ntabwo ubuze ukuntu ari cyiza kuri we bari abana ndi kumwe nabo nyine nabaga mfite ibibazo pe ariko none bamaze no kugenda ibibazo kurusha umwaryama sinsinzire usanduzi ko najyaga ndota nijoro nkarota umwana arimo abana barimo kurira ngo narangiza ngo nkanga kubafata ngo nkabasiga nkagenda ubwo rero iyo nabyukaga mu gitondo narahamagaraga ndimba mfite abana uri he nkumva yagiye mana we nkumva sinumvishwe n'ijwi ryabo nkirirwa mpamagara nabuze n'umuntu n'umwe wabashyira no kuri telefone ngo mbumve sindye narya nkumva ntibimanuka nkumva hari ikintu kitikumbuza kurya kandi niyo nabaga ndi kumwe nabo ni ibibazo ariko noneho kuko bagiye nibyo mbonye ibyo kurya birananiye mwana nabatesha umutwe cyangwa najya kubareba abandi ngo ndi kubavogerera urugo njya ndi kubavaya kandi nanjye ubwanjye sinsinzira singimira singira icyo mfata cyancanze
ariko bakubera ko bitabariho nibyo bintu batafite mu mitima yabo ukabona ko nyine ndi kubavogerera urugo ntanubona babwa nabwiye nabiritse kuza mu mbabare nirebera abana narabarebaga nkongera ngita n'impindukira nkigendera nta muntu mbangamiye simpara yesingize ariko bo kuhagera byari ikibazo ndavuga nire niho havuyeho no gushwana cyane nsubiza abana nimba wumva udacuye kureka ngo ngenza mbare nkababwira ati giye abana nibwo nkibaba niyo naza buri munsi mugomba kubyangana kugira ngo byibuze menyere kubaho nari kumwe nawe rero ubu byarabavangiraga aha firi ndagushimiye cyane n'uwo mugabo bitewe n'ukuntu nabaga meze narawutaye nabayate wakigabo nawe ndabizi ubuye kumbyaza abana ndure nabatanze igendere niba wanze kurera abana nawe birangira mpitamira muri izi saga zose none Firi urakoze cyane usuhuza abana urakoze cyane nawe nizere ko batari kugutuka cyane none hariko hoya ntabwo banuka abana bararambiwe bararambiwe kugutuka mbona none bagutuka cyane ubaha imitima nta kibazo eh hari igihe bagutuka we ngiye ngenda nshyiraho udutema nkanabereka ko nazibonye genda mbalayikinga nshyiraho udutema ko nanabikunze